hari cyo nemera uvuze ngo ninde mu DJ w'umuhanga cyangwa se ninde mu DJ urenze nje nago na yadiyaro umuntu ukajya kumva ku muntu yagutebwa ngo igiye cyageze ngo imyaka imyaka se hari imyaka ni ntaga ari cyo gacyumupira ngo amasaha arageze ngo match yaranye ngo barasifuye nyumva rero ngo mfite ukuntu mba nateganyije ubuzima bwanjye nshobora gufata igihe kirekire cyo gushaka nge sinemera yuko buriya dufite management mu Rwanda ifite ubushobozi bwo gukora Eyo eyo wagwan people reka nizere ko mumeze neza cyane aho mudukurikirana muri mu YouTube bigiye bitandukanye this is Olenga TV once again hanyuma nyita Yusuf professor today nkuko mubibona turi mu mugi mu murwa mu mugi wa Kigali twaje gusura umwe mu batipe navuga ko banyispira cyane na ku buryo navuze nti ntabwo ushobora kugira undi wundi nganirize ntarabugeraho anaitwa Emmalito reka kwanza tubanze tumuhikaze hanyuma tutangire dutere story zistandukanye Emma tugwahikaze asante sana kabisa Olenga TV jobless. Yeah, man. I'm going to say for me, isn't it? Isn't it? That's my horror channel. Now I'm a movie. Ako kana nagiye nagira ngo mbite ahubwo ngashimangira umutima wo guca bugufi w'ubugwaneza ubukomora kuki hanini Emmalito. Nabwira abantu yuko nta hari ikintu umuntu atugishakisha mu muntu agomba kuba uwariwe. Iyo ushatse kugira ngo ubundi muntu akenshi birakugora. Nyandi cyo gusanga rimwe na rimwe urimo urasanga umuntu urimo kwiruka kubyagusize kuko ahanini ngiye kunteye ndo umuntu ukunda ikintu bita amahoro kandi ukunda guhora wishimye kwishima mvuga nokuhe ntago navuga ko ntababara ariko ndababara zingo imari iki biramfasha iki cyangwa se ningira umutima mu biramfasha iki ndinze nka nagurutse nta muntu ufitanye beef nawe hano nzagira nawe beef umuntu yagira na beef nanjye kusangira na beef nawe so icyo mvamva nayo zena ngo nta mutima mubi nuko nta kintu mba nishinja cyatuma ngira ikibazo n'umuntu nirya ni none tuzasanga Emmalito atari muri modu nziza icyo gihe tuzabibwirwa n'iki ko Emmalito icyo gihe atishimye ni igihe naba nabeshye njye mu bintu nzira bya mbere nanga umuntu urengana nanga no kubeshyira ubwo nabyo ni ukurengana kuko wambeshye nyine ariko nabwo ni igihe kiba ari igihe gitoya kuko mu buzima bwanjye ndi umuntu utagikomplika ibintu utagikunda kuremereza ibintu cyane cyangwa se kubigira intambara nta mpamvu Anyway, hanyuma navuga ko Emmalito uri umwe mu bantu bafite uruhare runini cyane wajyomarira ino industry y'umuziki nyarwanda muri rusange. Kwanza uri kuyibona gute bitewe naho wenda imbaraga mwashyizemo before umuziki nyarwanda utaragera kuri level wenda turi kubona kugeza n'uyu munsi. Mu byukuri muri kubona imbaraga mwe mwatangije kugeza uyu munsi nibura hari achievement byagaragaje cyane cyane ku iterambere ry'umuziki nyarwanda muri rusange. Je wenda na ndi mu bakira nkaba no mu bungu amahirwe no kwenda igihe maze mwitangaza makuru ntabwo nigeze wenda mvuga ngo ngiye mu bindi bintu cyane ku buryo bimbuza kumenya amakuru kameza ariko navuga yuko abahanzi bakira ko mubare kwanganaga n'ubu kungana mubare wari yongereye ataravuga ko kera batabaga bafite impano ariko nta wasangaga nta opportunities zihari umuntu afite impano aragira ikintu agaragaza aragishoboye ariko nta gafite umuntu umubwira ati nagufasha muri uburyo hari ahantu nakugeza ari cyo nagufasha so ntago ari giye babigize muri hano njye ngiye hari byo nakoze wenda mu gikorwa njye negura kitwa talent zone ariko hari nabandi bagiye bagira mu ruhare ariko navuga yuko icyo ikintu mishimisha nuko ikinshimisha nuko ari ahantu bimaze kugera niba umuntu asigaye gaburirwa n'umuziki we mbere bitarabagaho cyangwa se waratahira ku busitari ubu ngubu kabusigaye ubona umuntu yishyurira ishuri kaminuza akayirangiza kubera yuko ari amafaranga akora mu muziki navuga yuko ari ikintu cyiza kabisa hari intera bimaze gutera hanyuma tukire kuri icyo kintu mu byukuri ni iki cyatumye Emmalito avuga ati reka ngane uyu mwuga w'itangazamakuru niyihe tagiti yawe nyamukuru yari yatumye uvuga ati reka ninjiye mu itangazamakuru njye ni nakunze kuko nyine muri secondaire nari nshinzwe na entertainment prefect nari umuyobozi ariko wa entertainment ngeze muri kaminuza yego nabwo ndayobora ariko nyobora noneho byo nka president wa kaminuza ariko nta nubwo nizitangaza makuru njye ariko nito nakoze itangaza makuru nkora trainings zaryo zihagije ndaryiga muri production ndabyiga ndabyi traininga ariko turavuga ngo ni ukwiga nko kwiga kaminuza ko njye muri kaminuza nize ndumu IT nize IT muri kaminuza muri bachelors muri masters niga politiki niga diplomasi ubanye n'amahanga na diplomasi cyangwa se international relations and diplomacy njye nize muri masters
ariko burya icyo uzaba cyo ntaho kijya tu mirangira mbinkuriye cyane kuko na nasoje na secondaire icyo giye naje kujya mu bintu byinshi bijyanye n'itangazamakuru cyane hanini birimo MCing nkora mu mari company zitandukanye nahere muri Rwanda Tel ya kera njya muri MTN njya muri Bralirwa byose ni ibintu nakoraga ariko nkore ibintu bya sales and promotions ariko cyane cyane nk'umu MC cyangwa se umushyushya rugamba uko byagiye binkurikirana rero byaje kurangira ngiye no kuri mic ntangira ama radio zegurutse ama radio menshi my friend hari ikintu bita kuba umu underground ariko nyine ntabwo nigeze mvuma underground nawe mu upcoming buri iyo amaze kuma underground na neza ikintu kiri underground nta kizere bayifitiye ariko ubu ngubu navuga yuko aho ndi ndashima imana kabisa nyaba arabona aciye mu biganza wenda bagiye bama support imwe n'imwe uretse ko wenda navuga ko ahanini nari hasolinge sinakubeshya neza cyane Yeah. Urugendo rutoroshye kugeza uyu munsi uri ku ISIBO TV mu byukuri ni cyake kintu wishimira uvuga uti nishimira ko nishimira iki kintu bitewe wenda naho ngeze uyu munsi bitewe n'ibyo nkinyesha itangazamakuru ni cyake kintu uvuga uti wenda ndi fier yacyo kubera itangazamakuru kugeza uyu munsi ikintu nishimira rero ntago ari kuri giti cyanze ahubwo ikintu nishimira ni ibyo nakoze kwerako ndi mu itangazamakuru nk'amikorera abandi iyo mbonye navuga nk'igikorwa negura kimaze no kumenyekana cyane kitwa talent zone kuzamura impano z'urubyiruko iyo mbonye abanyamakuru bungu bari kuri televiziyo baraciye muri talent zone biranshimisha cyane iyo mbonye abahanzi bamaze kuba abastari baciye muri talent zone biranshimisha cyane iyo mbonye amagroupe y'ababyinnyi asigaye abyina ku rwego rw'amafestival biranshimisha cyane ariko bose baraciye muri talent zone so bimereza courage bikanyereka yuko nta ruhiye ubusa navuga ko nanjye ndi umwe mu bigeze kunyura muri talent zone season yihuye mu byo kuri uyu munsi turahangangiza amahirwe fatishe na CEO wa talent zone uri kumva muri wewe ari riheshe cyangwa se utewe n'ibyishimo bingana gute nge rero reka nkwenga urugero rworoshye nshobora ndi umuntu uri bize pe ndimo kwirukanka twese dushakisha ubuzima ariko inshuti yanjye ishobora kumpamagara nkayiburira umwanya bitewe n'uko nzi yuko nanamubwira ati duhinduye ariko umuntu wese wanyuze muri talent zone muha agaciro cyane kuko nibura binyereka yuko ushobora kuba utaranatsinze ariko iyo mbonye uri mu gikorwa nk'iki ngiki unyereka yuko ufite za ntumbero kuko ndakeka waranyuze muri mu itangazamakuru icyo gihe ariko right now watsinze ubu ni umukozi kuri Royal FM arahembwa afite akazi gahoraho ni Chris nawe waciye mu marushanwa uri mu kazi so ibyo byose bintera kwaje binyereka yuko hari icyo nibura mu gihe narimo kurwana no kugira ngo ndebe ko nawe n'izindi mbaraga zinsanga cyangwa se zinandenga hari ibyo mwamfashije namwe kugira ngo mwerekane yuko namwe ku bushake mwabaga mubifite hari bamwe twigeze kugenda tuganira nabo b'abajeni bati Emmalito bitewe n'ubushobozi afite no kuba yanamarijinga n'umuhanzi wari we wese birashoboka kandi akaba yagira kure icyo gitekerezo waba warigeze kuba wakigera wenda cyo gushinga nka label runaka ntabwo nakubeshya ngo nigeze mbitekereza njye mfite ukuntu mfasha abahanzi ariko nkamafasha nanga gupromising buriya nuko abantu batazi ijambo management I don't know njye sinemera yuko buriya dufite management mu Rwanda ifite ubushobozi bwo gukora management iri full ku muhanzi ntabwo twe kubeshya ntayo yego cyo nkundira bamwe muri bo ababikora maragerageza pe ariko iyo uvuze management ni hahandi umuhanzi kuva akiva muri studio indirimbo nta kintu kimwe ari buruhe wara ikinakora ni umutwe we no kugwereza bya magomba kuguhereza management igira promotion ijya ku radio na televiziyo n'ibindi bitangazamakuru byandika n'ahandi management irebera umuhanzi buri gihe featuring ni iyihe yakoranye nande biragenda gute management irebera budget y'umuhanzi uko ari busoko kuko ari bwambara uko ari buse ibintu byose harabari ntago mpaka nayo ko harabagerageza kubikora ariko reality ntago na promising ngiye ikintu ari bushobora icyo nshoboye urya nicyo nkora rero ntabwo ari kuvuga ngo ntago nigeze mbitekereza kuko hari nabo mfasha hari nabo dufashanya hari nabangisha inama hari nabo nereka inzira zimwe na zimwe baca hari nabo mfata mu bushobozi mfite nk'abafasha ariko singiye kumpromising ngo ndi manager because at the end of the day igihe nzaba nabonye ubwo bushobozi nabitekerezana nabikora ariko right now I'm not ready for that ni ibintu bisaba kwitondera cyane oya ni ibintu bisaba kugira ukuri
niba ubwiye umuntu ngo nzakwera manager muri manager kandi ukore management nyine ifite izina bise nago zaba abahanzi benshi bafite abamanager ariko batavaho bari cyane nsigira ngo nukwanga nsigira ngo manager ikintu bamwimye ariko the reality nta kinaba murusha gihambaye ku buryo amubwira ngo ndakwizeza ibitangaza nzabikora. Yeah, man. Anyway, nubundi turi kwibanda cyane kuri no side ya entertainment dore ko niyo side yubarizwamo cyane reka wenda imiti nanakomoza ku artist bari kugenda bavuka umunsi ku munsi mbona ko biri gutanga nanone feedback nziza ku muziki nyarwanda competition mbona itoroshye cyane mu by'ukuri bano bajene bari kugenda bazamuka uyu munsi uri kubabona gute mu myaka itanu iri imbere baramutse bafite bakomejezanyije izi imbaraga bafite kuri uyu munsi. Njye navuga yuko hari impano zimwe mbona wenda zimwe hari n'izanshi mu ntoki nabwo yakunda urugero rw'umusore bita Chris Easy yaciye muri talent zone atwara na talent zone season ya kabiri ariko umuntu wabonye urwego ariho ni umwana ushimishije cyane navuga yuko commitment yagira yose ariko commitment afite aramutse yikomejanyije rwose njye nigeze kubabwira nti mbaha imyaka ibiri bazamenya uwo ari ariko the reality nuko he's a good guy very focused and very ambitious. So nta kabuza yuko akomeje kuriya ya mundi muntu. Na nubu ni buraje agerageza ko bya kugisha inama kuri project z'estandukanye. Cyane n'umwana uciye bugufi n'umwana wiyubashye n'umwana ufite ikintu bita icyerekezo niko navuga cyangwa se ufite indoto kandi kindi ni wa muntu ugisha inama icyo dusobanukira akakubaza. So the reality nuko mpamye nashidikanya yuko Chris Easy u Rwanda rumwitegeto. Anyway, no nuhere katwongiye tugaruke kuri Emmalito gatoya numwe mu banyamakuru navuga ko nanjye ubwo ngiranye sparinga cyane haba myambarire kuno hostinga everything niki niki ibintu bijyanye na fashion bisa nkaho ari ibintu wakunze cyane yo ngerageje kukwitegereza mbona ko bisa nkaho ari ikintu nyine ukunda cyane mu byukuri ukunda ibintu bijyanye n'imideri niki ni ibintu byakujemo gute narabikoze ntabwo nakubeshya nateguye ibitaramo bya fashion byinshi hano harabo twatangiranye twateguranaga ari za Culture Fashion Week ari za Kigali Fashion mbese navuga ngo nabibayemo nabaye ni modo igihe kimwe nyuma mbona yuko ngiye rwose ibintu okay ni byiza rwose aba modo nabashima cyane ariko nanone tuvugishwe nta mafaranga bamwe nta ikintu cyo kidafite ifaranga kidafite aho kimva naho kingeza ntabwo njye nyitindamo niko bimeze kabisa nyuma ngo hano hari abafashionista benshi cyane hano mu Rwanda banagaragara rwose they are good models they can do modeling baragaragara neza ubona yuko ari abantu banaselling ariko sinzi impamvu industry idahabwa ingufu sinzi ariko nanone biterwa n'abantu barimo niba bari birimo niba bikiremo ingufu bwabo ariko agiye kubivamo nuko nabona agatari umuhamagaro kuri njye ariko nanone sinakubeshya nkunda kwambara cyane cyane ibintu biri official cyane n'imiri kajo bitewe n'ahantu n'ibyo ndimo nindi ujya kwambika iyo ugiye muri studio dore ko umwe mu bantu navuga ko bambara neza cyane imbere ya kamera ndiyambika mbere narambikwaga ariko ubu ngubu mfite fashion shop yanjye yitwa Literary Design ni ukuvuga ngo imyenda yose abantu ijyanye umwenda wose nyana kuri televiziyo mu kiganiro ni shop yanjye nyambika. Shop wayifunguye wenda ryari ni uyu mwaka hanyuma wenda hari n'ugize nayo matsiko kugira ngo wenda azanagusura ubwo wanamurangira neza wenda akaba yazo no kugusura. Shop iri hano Sonatibe ni ukuvuga ngo ni inyubako nshyashya etaje nshyashya yitwa Silverback Mall ni mall nshyashya imbere neza hari bana na plus 250 umuntu ntagezemo Literary Design rwose yabana ni ground floor ahitagira akahareba kareba rwose imyenda myiza ari y'abadamu ari y'abakobwa ari amashati meza all it's an African hub kabisa ibintu byinshi bitandukanye. Ufite account ya Instagram? Yeah, Instagram Literary Design. Anyway, ubwo wenda wasanga nanjye hari akana ntegeburiye wenda simbizi kwanze uyu munsi urabona kubona kwegereye nifunze gutya. Okay, neza cyane. Anyway, hanyuma Emmalito kuba wenda ugaragara kuri uyu musore ukiri mutoya benshi bafatiraho urugero n'iki mu by'ukuri waba waragize iyo chance yo gutera ikirenge wenda mu cyabo cyo kuba ufite madamu se n'ibiri ikagira ndacyari umusore nk'uko bivuze. Urabona ni umuntu uriya hari n'abanjye babibwira ati sema kudashaka kutagira gute ubundi reka babwiza kure niba
wowe ubwawe uzatekereza ikintu Yusuf ugatekereza uti ngiyewe ndashaka kuba nkano naka bizakugora baho mu buzima bwawe baho uko ubishaka tu be free love yourself love your umuntu ukajya kumva ku muntu yagutewe bwa ngo igihe cyageze ngo imyaka imyaka se hari imyaka ni ntago ari ikibuga cy'umupira ngo amasaha arageze ngo match yarangiye ngo barasifuye nyumva rero ngo mfite ukuntu mba nateganyije ubuzima bwanjye nshobora gufata igihe kirekire cyo gushaka kugira ngo abana nzabyara n'umuryango wanjye bwo ndavuga umugore n'abana banjye bazabeho neza kurushuko nakwiruhutira kuvuga ngo ndashaka gushaka nonaha ejo nkicuza kwera iki hari ibyo ntatigiwe mbere nyamara birimo kongora kandi noneho hari n'abavuga ngo imaze gushaka ngo rage my friend zo ko bitandukanye na yazagira umuntu kubeshya ngo rugo rwa ruzaba nko rwa runaka so I still have time hati n'ikinyiru kansa igiye nikigera rwose muzabana batumiye ewa neza cyane urase kabuza ko bazi ko nta bajem bajye banyura hari ya inbox n'iki n'iki nje ndu munoro nete cyane nta kintu njya mpisha ntago bahura ko hanyura kuko inkuru itangaza makuru kandi uretse nibyo ngibyo umuntu wese uri kuri uri nka public figure ntago umuntu haruzagwira ngo aragufana haruzakubwira uko bishaka ariko the reality nuko ari wowe umenye uko witwara kuko none se tureke ngiye gukora kuri televiziyo n'utakora kuri televiziyo barabimubwira nkanswe ngiye ni ukuvuga rero ngo ni wowe wimenye tukavuga uti akosubundi ndero kanswa n'iki ndi mu bikindi ajya hehe esundi uriya kuko we ashobora kuba afite intego ye nawe ufite yawe mugerera kubwiye gutya ntabwo bivuze ngo bikonfirime kuko akenshi nta nuguzi n'ukuri kwabyo nkuko ashobora no kubikubwira ukabona yuko biberanye yuko nawe koko umitinze umuntu washaka gukavuga uti ya why not ntago babura rero ntago biba binoroshye sometime babanje bazabarira n'iki n'iki na urare okay anyway hanyuma reka tugaruke ku gikorwa cyawe cya talent zone navuga ko uyu mwaka bitewe na COVID-19 bisa nkaho talent zone ntabwo tugeze tuyibona mu by'ukuri wabitekerezaga hiki wenda iyi COVID yatangira muri rusange mu byukuri talent zone iyo covid itaba talent zone yari bubi ariko ngiye ukuntu meze yego talent zone ni ngaruka mwaka ariko mu gihe habayeho any challenge nda ya accepting akandi nkagenda na nayo urugero rworoshye talent zone ya 2018 ntago yabaye kubita yarabaye suko ntashakaga kwiba ariko nari imaze kuva muri ka yuko televiziyo Royal TV yari imaze gusa nkaho byanze ihagaze none bikubitiraho nuko nanone nari ngiye mu zindi nshingano ku kigenda ngiye gukora na ministeri y'urubyiruko ndavuga nti no if I'm not ready reka ndeke gukora ikintu ariko umuntu wabonye talent zone ya 2019 yaravuze ati kabisa this is good wabonye yuko camp Kigali tent yaruzuye abantu barasohoka hanze kwinjira buruko bigenza nkuvuga ngo at the end of the day mba ngomba kora ngavuga ikintu nakoze focus yanyu no kuba kiri successful mu gihe kitabaye successful kuri geneshe ubwo rero ntago nabona covid umbwira ngo nje ntago nakora talents online talent zone no way ndashaka ahantu umuntu abona impano voting iki ibintu byose competition ikaba ari competition ni high cyangwa se iri strong noneho after covid wende ibintu byarasubiye ku murongo twitege noneho talent zone ihagaze mu buhe buryo 100% sure izabirenze niba umuntu wakurikiranye talent zone season 1 season 2 season 3 agenda abona itandukanye season 1 twayitangiye ushyira ban inyuma umuntu kamukoresha ni nyuma ya ban season 2 mwarayibonye yabereye ngira ngo season 2 yabereye let me go sorry iyi hotel iri sports view hotel ya Remera ariko nabwo sare yari yuzuye mbona yuko season 3 noneho ngira ngo na stade bitari bukunda kuko abantu bazitanti yakanshi ariko ningana ariko nayo iremeze gushyira ifora bitoroshye muri rusange hanyuma hari izindi kategori wenda uri gutekereza utigeze ushyiramo wenda ushobora kuziyongera zizajye mwese umuntu ugira ngo zijyemo bazizi ntago nayo ntago mfite ukuntu nyitegura ku buryo umuntu abona yuko ari ikintu gishya kibaye nkuko nawe uruzi itangazamakuru ko ryajyamo ariko nawe ubonaga yuko ama TV menshi cyangwa se amaradiyo menshi afite ikibazo cyo kuza akayira abanyamakuru b'ikinyamakuru runaka kubera ko wenda afite ubushobozi runaka akabatwara ahandi ariko it's good kugira ngo dupromoting new talents barahari umwungubu wumvisha abanyamakuru bari ku maradiyo baciye muri talent zone wavuga uti kabisa this is good yeah
ni igikorwa kinini kiba navuga cyo ari Kigali igihugu cyose cyaba kiri kuri muri rusange benshi basubiye bibaza se buriya Emmalito ubushobozi bungana kuri abukura he bishoboke ko wenda ko ari umwana uturuka muri famiye yifashije mu byukuri ibanga riri bo hagati aho niri ubundi ahari ubushake haba ubushobozi abantu benshi bakunda kubitindaho cyane nge ndishoboye kwishobora mvuga nuko nzi yuko niba nkubaniye neza nzagusaba service ukayimfasha icyo gihe rero ubwo ndavuga mu buryo bw'itangazamakuru mujya mubona tanzu zone itangira bwa mbere yaberaga muri sare bwa kabiri ibera muri Kigali ubwa gatatu yazengurutse igihugu cyose ahubwo aho gushaka kwibaza tubwa kane nizazenguka East Africa so ibintu byose rero biterwa n'uburyo ubanana n'abantu uburyo ubana n'abantu uburyo communication yawe uko imeze yose biragufasha ushobora gusanga hano ari bwishyire bije y'ibihumbi mirongo ingahe magana mwenda tuvuge miliyoni bya sare uhahereye ubuntu bitewe n'icyizere abantu baba bagufitiye cyangwa se nicyo nabo babona bakungukamo mu gihe wategura igikorwa cyiza neza cyane tukiri kuri talent zone reka wenda mite nkomozo no kuri indi rushanwa navuga naryo kuri big muri East Africa ya Chaska Project Fund kwigeze kubona hari igikorwa bigeze gukora cyo gufata abagiye batsinda bakagira wenda ku bikorwa runaka bakongera bakabahuza na none muri competition kuri talent zone wenda haba hari igitekerezo cyo kuzafata abatsinze bakajya ku bikorwa na none wenda binini gutyo kuntu then kwa wabakoresha indi competition none yababandi batsinze navuga yuko Taska Project Fem ni projet yazanywe n'umuntu agira uko ayitegura ayisangiza abo bayitegurana bagira uko bayitegura Talent Zone ni projet yazanywe nanjye ngira uko nyitegura nyisangiza komite dufite imitegurire itandukanye ya Taska Project Fem ahubwo navuga yuko hari ukuntu ahubwo muzabona hari amarushanwa runaka bacamo nyuma bakajya muri Talent Zone nibyo ndimo gutegura nanze kubivuga ko bitarakorwa sinyankunda gukora kwihutira ikintu ni ibintu biri muri process ariko nteganya yuko after covid bahita bitangira gukorwa wenda bamwe bazanabibona muri mu kiganiro kuko mwagiye mubona muri mu kiganiro yo generique cyangwa transition yacu y'ikiganiro itangiye iciceho mubona akantu kitwa the red seeds ubwo bazamenya byinshi kuri byo Anyway tugena ku musozo harakana none nagira nta nakubajijeho kagiye gatwediga cyacyaho se kavuzwe n'abantu cyane ni kubijyanye na ni rusha cyaho se award zinyura ku kitangazamakuru kuri ISIBO TV the choice award cyane abaye muri uyu mwaka mu byukuri hari amagambo bagiye bavuga meza abandi bavuga amagambo atari meza bitewe nuko bagendaga bavuga ati competition ye hariya amawadi bagiye bayahabwa n'ibindi nk'ibyo so ku ruhande rwawe ubona ari rihe kosa utibere ryabaye ishobora kuba ryarabayemo rikaba wenda uvuga uti iri kosa ndaryemera ko ryarabaye wenda next time rizakosoka ibintu bigende neza cyangwa se nicye kintu ubona cyabaye beta abantu wenda batigeze babona kugira ngo wenda bongere bagitekereze bifo yuko bavuga nayo makosa nabana byansaba kugira ngo manze sobanukirwe nibyo bintu byavuzwe bitari byiza nibyavuzwe byiza ahubwo ngiye icyo nzi cyabaye cyiza nicyo nakubwira kuko nkeka yuko the choice award uko bayikekaga atari ko bayibonye bayikekaga nk'akantu gato ya nyuma bona ni ikintu kigari kinini ari imitegurire yani mwarayibonye kandi dufite ari studio uko zari zisetinze bira bintu miragoye kunyanga uzabitegure byenyine mu nzu ya muri sa niba navuga ngo muri studio gayo aho TV ibikora kuko ntagari igikorwa cyateguye hanze igikorwa cyateguye muri televiziyo imbere mu ma studio ari abanyamakuru ari MC ari protocol ari abantu uko baje ari awards ko zatangaga ari ukuntu bavaga mu modoka ari protocol kugeza bageze kuri stage ahubwo nge ndibaza ikintu kitagenze neza ahubwo ushatse kuvugana cyangwa wumvishe ni iki haribo ndakomeza kubagiye bahabwa ama award bavuga ko izo award ntabwo ngo zibakwiye n'ibindi nk'ibyo reka tujye kuri video director bigeze kuba bamuvugaho cyane na DJ bavuga ati uriya mu DJ rwose kuko arimo hariya harimo wenda kuba cyakimenye n'ibindi nk'ibyo ubundi ikintu reka twe kwica ku ruhande umuntu numvise cyane na DJ kuko video director si byaba ari ukwiyenza n'ese hari umuntu hakana ko Bernard atakoze none se reka nkubaze dufata indirimbo za nuza gusa turebe lockdown yose kuko twari niba ikintu abantu badasobanukirwa awards zatangwaga ni za 2020 abantu bayisobanukirwa turimo turi abantu bakoze mu mwaka wa 2020 icyo ni icya mbere icya kabiri
video director turebe indirimbo zakozwe za Kevin Cut turebe indirimbo zakozwe za Sen turebe indirimbo zakozwe za Davis D ni gute wavuga ngo uri amagabo ntakwi award icyo ni kimwe tujye kuri DJ abantu bazi amazina DJ Manu numuhanga ngenda mukunda ndanamwemera pe numusore w'umuhanga nuza toxic numusore w'umuhanga ndavuga bari kumwe na Diallo ariko turebe bari abasore igihe cyarageze muri vent lockdown ije nta bikorwa ntago bakoze cyane kudakora cyane ntago ariko badashoboye ahubwo nuko angle na opportunity bakoreragamo ntago yakunze Diallo yakomeje arigaragaza Diallo yashinze ikigo yashinze ishuri rya DJ Mix Academy afata abana ubungubu barimo arazamura impano z'aba DJ Diallo yarigaragaje Diallo ari mu bantu bateguye ibitaramo byajyaga igisenge nayo waheraho mwima awadi tuvuye kandi dutanga iza 2020 bavuze ngo hari icyo nemera uvuze ngo ninde mu DJ w'umuhanga cyangwa se ninde mu DJ urenze njye nago nayiha Diallo apana guhanga kuko Diallo ni umuhanga ndimo ndavuga mu buryo bwa kugira ngo byumve neza ndimo ndavuga mu buryo bwa wenda experience iki fame ibintu byose shobora kuya wenda marno cyangwa ya toxic kuko wenda bamaze igihe kirekire ariko trust me that guy is very good Diallo kandi cya kabiri kuba gusa ikibazo cyabaye ko ari ku isibo ibyo ntabwo byabura sigira ngo ahubwo sinzi impamvu muri talent zone ngira ngo batuvu niba ndi umwere nta wunumva mvuga ari no mudije wigeze ko bakomozaho cyane impamvu batigeze nagaragara ubu mudije wa RBA cyane ni DJ RY kandi ngo nawe ni umwe mu bantu ngo bigaragaje cyane batwika ko cyarageze agaragara se ngo niwe aramutekerejeho wenda ibyo ndabyemera cyane DJ RY kabisa kuri giye navuga yuko he was qualified ariko none tumenye turafata aba DJ bangahe niba dufashe amazina runaka ari byo ngibyo nabwira DJ Sony hari umuntu warushe DJ Sony gukora muri lockdown se nuno ari warushe ba Diallo se nyine abo nibo bagaragaraga cyane naba RY ariko nanone twibuke yuko voting ntabwo ari komite ya the choice awards itegura gusa n'abaturage bugira mu ruhare none se ninjya kuvuga ngo abaturage bampaye marno bamereza toxic nindanyize njye gushyiramo ngo urumva ni bya bindi bibane fair so ni bigeza gukurikiza ibyo ya ari kintu bemwe bwenda batasobanukiwe bumvaga ko umuhanzi utwaye award ya video nziza na director wakoze iyo video ahubwo agomba kuba yabona kuri iyo award yuko ari we wanayikoze iyo video icyo kintu kiza rero gisa nkaho kiza n'izindi confusion iyo bahitaga abari clamatrice Bernard ibintu nk'ibyo icyo kintu cyavuga hehe reka rero nkwereke abantu reka musubiremo ijambo ikintu bita the choice awards ntago focus yari kuri popularity nta nubwo yari kuri trending yari kuri impact kugira ngo bisobanukirwe neza nimva ngo niba ndi umuhanzi na creating impact ntagari trending tuvuze trending uzubwo umuntu wari bugire muri influencer of the year ubuse ni gute wambwira yuko nuza yakayabura tuvuze trending yakara trending ariko turaba influencer hahandi usanga kimomo so watwa influencer none so urambwira yuko abantu bamaze kujya abantu bamaze gushinga ubusobanuzi uko bangana ko rero ya musore nuvuga ngo wakoze ikintu ariko cy'influencing public impact irangana gute tujye kuri ntuza watwaye I think is hari video yatwawe na video yatwawe na ntuza na platinum urumva akoreye musore wambwira ngo ntabwo yakoze ko kutaba tuvugisha ukuri erega mujye muba serious niba umuntu yakoze ikintu umushimi niba atanagikoze mu mbwira atari ku bibi ntabwo bigenda neza ariko wizana amarangamutima ngo niba mfana wenda tuvuge umuhanzi runaka ariko kubera iki Mr. Kagame atarimo hari ariko kubera iki Peace atarimo hari ariko yes kuba nagufana uri umuhanzi ntabwo bivuze yuko ugomba kuri qualified bitewe n'ibintu byakurikijwe kandi utujuje ni ibyo ngibyo kabisa hanyuma wenda tugenda tunasoza Emmalito umunsi wenda haje nk'ama award y'abanyamakuru wumva ari cyiciro wumva we wajyamo umunyamakuru njye n'icyo banshyiramo tu njye ntabwo nyankunda kwivuga neza ntabwo nyankunda kwikina kabisa nemera yuko ibikorwa byanjye aribyo bishobora kuvuga nk'uko ushobora gusanga ntari qualified kuba n'abantu mu banyamakuru ariko iyo banshyizemo niyo batantora ubwabyo nabona ko ari respect mama ku byo nakoze
ariko nanone umuntu nshyizemo kwa ko tuziranye gusa ariko nta bikorwa mfite nta gaciro nabihasa kukubeshya niyo wabikora ukavuga ati nabye ngo nagukoreye umuti ntabwo kuri gihe numva ko wampe muki niba wunshima public itenda kunshima ntacyo byabimare so nemera yuko byabyiza iyo ibikorwa byawe tubyivugira anyway hanyuma watubwiye ko nta madam ufite n'iki n'iki wenda hari ugiye cyowe buriya aranibana mu by'ukuri niba wiyibana ujya witekera aya nyirakadogo nyirumungu wanjye kabisa ni petit frère nta nubwo mwita umukozi kuko tumara igihe kinini cyane imyaka ine ntabwo njya nkunda gufata umukozi nk'umukozi nk'uko bene babitekereza ni umwana wambereye umwana mu rugo from that time twibera abajama niwe ubintunganyiriza gusa iyo nanjye byabaye ngombwa niriwe mu rugo weekend ushobora kuba yaruhuka nanone sasa uyu munsi ni njye gutekera kabisa ifunguro ry'umenya guteka waryiteka Nteka menshi arimo ibyo nkunda cyane buriya rero njyewe mfite ibiryo nkunda bitajyanye nkunda inkoko nkakunda amashaza ubwo ni ku mboga ariko bigeze ku byo gufatisha usanga hari ukuntu mgiye mbihindura bitandukanye niwango ni nagutumira wenda iyo ngiyo nzabe nteguye kuko inkoko y'abana nicyo kintu cya mbere nemera mu buzima neza cyane ngira ngo nanayirya ari mbisi urabasanga aho wenda inkoko itabura shane gake mu cyumweru nibara aya ntago nzorora ariko ntabwo ntago icyumweru nta minsi itatu yashira ntararya inkoko sinzi uko byabyagenze ndazikunda kabisa n'ubu ngiye guhita nzirya ahubwo ndazumvumve anyway hanyuma dusoza sinzi ko ari ibisanje wenda gihariye wageze ku banyarwanda badukurikije icyo nabwira abantu ni ukugwa neza mu byo baba barimo byose bakareka ibintu utwo tuntu nyine twose tw'amashyamba ibintu bitubaka kandi bagashaka amafaranga bakamenya gukora kuko at the end of the day abantu bafite ngo iyi covid ngo mana nyange ibintu bya aya muhaguruke mushaka ubuzima mukore nababwiye ngo mwemere kugenda kugeza aya masaha kugeza saa tatu ayo masaha mbere yayo mwakoze iki niba ntacyo mwakoze mwigaye makore asante sana kabisa. God bless.